Yes, hano ni kuri stade amahoro asoshwe umukino wa APR FC ikipe ya Azam birangiye APR FC nabyita nka remote de mu Rwanda kuko sketch tunze kubibona isezerera ikipe ya Azam ku bitego bibiri kuri kimwe ku giteranyo cya match ebyiri zombi babashije guhura ni jonjora rya mbere rya CAF Champions League ikipe ya APR FC mu byukuri wavuga ko yagize umukino myiza nago yababeshye yadominiye kuva umukino utangiye kugeza urangiye mu byukuri ubonye ko umunyezamu Pavel Nzira nakazi gakomeye igeze ahura nako APR FC yihariye umukino mu mpera z'igice cya mbere ruboneka Jean Bosco atsinze igitego cya mbere bajya kuruhuka nyuma rero mu gice cya kabiri kigezemo ngomo hagati ugishaje Liberi aka Barafinda na watsinze igitego cya kabiri n'ibyishimo n'ibyishi ku bakunzi b'ikipe ya APR FC ku ikipe y'ingabo rwose baranezerewe bavuga ati ya piramide no rokera kabaye turumva twiteguye kuzahura nayo ati no dufite ubushobozi bwo kwireba mu maso nago izongera kubanyagira ibitego bitandatu kuri kimwe nk'iby'abakoze umwaka ushize aho ndavuga mu ijonjora rya kabiri akaba ariyo mahirwe menshi ariyo kipe bagomba kuzahura twaganiriyeyo n'abafana batubwira imbamutima zabo ariko benshi baranezerewe batanga n'ubutumwa kuri mukeba of course dore ko match ya gatatu ya championnat ariyo ya mbere kuri APR FC ubwo akaruhuko k'ikipe y'igihugu kazaba kavuyemo ariko kagiye gukurikiraho ari byo birimo bigaragara ari nako bavuga yuko mukeba rarya rimenge piramide rarya rimenge reka twumve imbamutima z'abakunzi ba APR FC Yo andi kipe hagira komeye kuva ku muzamu ukagera imbere. Twaraguze pe. Warushije cya Azam. Azam urabona yo yaje ikini defana ko yabonye itego iwayo yaje defana. Ariko twego twarekuye turataka. Match kurikira ni piramide. Bitandatu nibyo biheruka kuri piramide. Ubu ngubu noneho biragabanuka cyangwa se nawe murayisezerera. Oya kipe izatwumva turayisezerera koko kirya gihe abakindi ufite nako ariko tugifite. Urabona kame mutwara twaraguze twaguze neza. Omwe Umusaza we ninde mukinyi wagushimishije umva nkubwira ntabwo navuga ngo nakanshimishije ngo nyanshimishije abakinyi bose bari tayari ahubwo reka nkubwira muye rwaracimuga navuga ngo burya sibuno burya ntago ari buno birabigira ngo ajejeje ndashaka pyramide ndashaka pyramide ndashaka pyramide ko yakugubise bitandatu burya sibuno burya ntago nari mfite abakinyi bahagije ariko abakinyi naraguze kuva mwiza mu kugera imbere mama dusi bavuga itembawoma azamu wayirushije iki aho ngaba twibye hanze babaha penalty nubundi nta gitego bari kubona hanze baratwibye babaha penalty y'ubuntu none baje mu Rwanda turabemeje tudasama itego bibiri kuri kimwe ndishimye cyane n'utsi magerageza ndiye gufata njya gufana na APR FC azamu yanyura muri Tanzania ariko no munsi na umusifuye asifuye neza imana irakoze imana ihabwa icyubahiro turishimye bishoboka bibaho njyewe navuye ururindo mu murenge wa buyoga njya gupfa na aperi yanjye aba rero bavuga igicurungwe he ngo bari abakinnyi ngo twaguze ngo ntibashoboye kuri deribi ni bitatu ku busa babibone nitwa coko nyore hanyuma se urakurikizaho piramide yego ibiheruka byari bitandatu urayisezerera cyangwa uragabanya umubare gusa piramide ndayisezerera kuko abakinnyi bari ubutana ntabwo ari babo babonye lamini ba bariya ni abakinnyi dawuda bariya ni abakinnyi bazima nabo bahuriye n'abandi bavuga ngo ni abasaza batugure turashimira ubuyobozi bwa APR bwatuguriye neza nta kibazo turishimye twebwe kubwira ngo turabakunda cyane piramide ni bitatu ku busa muyibwire ni bitatu ku busa aba Rayon ni bine ejo bundi ni bine nibo basigaye ba Rayon babyumve bazagenda uwabareyo no muri sitade hano bari bagiye uwabareyo bazajya bahora bagenda nk'uwabareyo n'ubundi rwarabokamye barabakinnyi babo barwaye ubumbamore bagenda bacumbagira turabice turabamaze icyo nakubwira turishimye abafana ba APR mutubwirira abayobozi bacu ko twishimye kandi ibyo wabasabye barabidukuye n'umutoza rwose yabidukureye nakumye akinira tiktok wabonye baro wamubonye lamini ba arafata baraga kontrol ahantu hose apetupa dani apetupa dani apetupa dani apetupa.